iterambere ryanjye ni ukubasha kuvuga ngo ndashaka kugera kuri iki kandi nkakigeraho. Nimba nkoze akazi kanjye neza, abakerarugendo najyanye barishimye, bakagaruka bishimye, bishimye mbega nakoze icyo ngomba gukora kugira ngo experience yabo igende neza mu Rwanda. Mba numva kuri njyewe iryo yaba ari iryo terambere ryanjye. Nitwa Ingrid Ishimirwe, nyobora abakerarugendo mu Rwanda. Uwo mwuga nawo utangiye hashize imyaka ibiri. Byatangiye ubwa mbere nakoraga muri kampani icuruza ibya internet, noneho biba ngombwa ko njya guha internet hoteli imwe yo mu Ruhengeri. Noneho nkomeza mbona abantu benshi baturutse hirya no hino ku isi baza gusura ingagi mu Rwanda, bintera nanjye ishema ryo kujya kuzisura, kubona abanyamahanga baza gusura ibintu biri mu Rwanda njye ntarabibona, njya kuzisura. Nakunze cyane ibyo muri tourism and hospitality, aribwo natangiye gukora mu byo kuba ngenda negera abana batuwa guide, nkunda society yabo nyijyamo. Abantu benshi bakora kano kazi uko bimenyerewe ni abagabo kandi ni bakuru kundusha. Ikintu cya mbere baramfashije, banyigisha akazi, banyereka uko gakorwa, kuko bari bafite ubushake bwo kugira ngo hajyemo n'igitsina gore, kuko hari ubwo byageze nta bagore barimo. Ubundi mu muco wa Kinyarwanda cyangwa wenda uretse n'umuco uko bimenyerewe yuko hari utuzi twitwa ko ari utw'abagabo, kuko nk'aka kazi dukora utwara imodoka urugendo rurerure, ukamara iminsi utari mu rugo, ushobora kujya kuri safari ukamara ibyumweru bibiri utaragera mu rugo. Hariho ibintu byinshi abantu baba bumva ko utakora uri umugore, ariko kubera ko bakomeje kumfasha bituma ujya ukora iyo bwabaga kugira ngo nawe ugakore neza byanze bikunze, kuko turi bakeya barimo tuba tugomba bituma ukora neza cyane kugira ngo uhagarare n'abandi bagore bose badahari. Ikintu kinshimisha cyane mu kazi kanjye ni uko buri munsi ukomeza wiga, kandi buri munsi ni uburi muri adventure, kuko nubwo buri mu kazi ariko buri muri adventure, uhura n'abantu bashya buri munsi baturutse ahantu henshi ku isi hatandukanye. Ubundi ni twebwe tumarana amasaha menshi n'abakerarugendo, ndetse rimwe na rimwe hakaba ubwo arinda ava mu gihugu ari twebwe bahuye natwe gusa, uretse wenda abandi bantu bo basanzwe bo muri community, ariko akaba ari twebwe bahura natwe gusa. Rero inshingano zanjye ni uko abona igihugu cyanjye akagikunda, ndetse kandi akabona ibintu byinshi bishoboka, kuko hari igihe uyu munsi aza nk'umukerarugendo akaba yagaruka aje gushora imari. Inshingano zanjye nanjye numva nakorera igihugu ni uko nanjye mu myaka iri imbere nazaba ndi mfite ubushobozi bwo kuba nakwiteza imbere, nkaba nazana abakerarugendo ku giti cyanjye, guha abana akazi, ndetse nkaba mfite kampani yanjye, nkatanga n'imisoro ku gihugu. Ikintu nabwira urubyiruko rushaka rubona wenda rudafite akazi cyangwa rushaka kujya muri ibi, ikintu cya mbere ni ukubikunda no kumva yuko washyiramo umwanya wawe. Amarembo arakinguye, ariko ugomba kuba, ntabwo ari ukuvuga ngo ni akazi ugende ahantu ufata akazi, oya, bigusaba nawe umwanya wawe, gushyiramo umwanya ukiga, imbaraga, ubushake, ugashyiramo umutima wawe wose, kandi iyo ushyizeho umutima wawe wose ni byiza.